Habayeho umugabo akitwa Mageni, bukeye asaba umukobwa wo mu bazimu aramurongora. Uko bukeye abazimu bakabazanira ibintu byinshi bakabishyira imbere y'umuryango, umugore akabitunda abishyira mu nzu. Mageni amaze kubona ibintu bibaye byinshi cyane, ashaka kumenya aho bikomoka, abaza umugore we aho ibyo bintu bituruka. Umugore aramusubiza ati: "Jya urya ibyo nguhaye, ahasigaye ureke kugira amageni." Bukeye umugabo yongera kubimubaza, umugore aricecekera. Umugabo ati: "Uramvira aho ujya iwanyu, rubanda rutazanyicira mu nzu bagira ngo ndiba, banziza ibintu biza ntazi inkomoko yabyo." Umugore yanga kubwira umugabo aho ibintu bituruka. Umugabo aramukubita, aranamwirukana ngo nagende cyangwa se amubwire aho ibintu bituruka. Umugore arahaguruka aragenda. Umugabo bimwanga mu nda, aramugarura. Noneho umugore ajya kumwereka ibuzimu. Bagezeyo basanga abazimu bacanye umuriro mwinshi bota, nuko baterura wa mugabo baramukubita baza no kumwica, bamuzijije umukobwa wabo yafashe nabi, bamushyingira ahandi. Nuko Mageni apfa atyo azize amageni. Si njye wahera, hahera umugani. Mukomeze mwandike muri comment, mukora subscribe na share, mutubwire umugani mushaka tuwubagezeho. Murakoze.